twongeye kubasuhuza inshuti za Sano TV. Nk'uko bisanzwe ni ikiganiro isomo ryubaka ubuzima. Tukaba tubagezaho ingingo zifasha Abanyarwanda n'abandi bo mu isi muri rusange, rwego rwo guhindura imyumvire runaka abantu bashobora kuba bafite, yenda iterwa no kudasobanukirwa. Rero tukaba tubafasha kugira ngo iyo myumvire itari myiza ibashe guhinduka, kugira ngo twubake sosiyete nziza. Uyu munsi rero dufite ingingo turi buvugeho, ikaba ivuga ngo ruswa ni ikimenyetso cy'intege nkeya ufite. Ruswa ni ikimenyetso cy'intege nkeya ufite. Mbere y'uko wenda twinjiramo muri rusange kugira ngo twumve icyo turi buganireho uyu munsi, reka tubanze twumve ubundi ruswa ni iki. Ruswa ni icyaha umuntu akora kugira ngo ahabwe cyangwa atange ibyo atari yemerewe. Ari uyitanga kugira ngo ubone ibyo utemerewe n'amategeko. Ari uyihabwa ayihabwa kugira ngo abone ibyo atemerewe n'amategeko. Muri makeya wenda n'ibindi turi bugende dutanga ingero kugira ngo tubashe gusobanukirwa neza ikintu cyitwa ruswa. Mu bihugu byinshi n'u Rwanda rurimo, nicyo kintu twirwa turwana nacyo buri munsi buri munsi. Ubushakashatsi bukorwa bugaragaza ko ibihugu bya Afurika ari byo bitanga ruswa cyane, kandi akaba ari byo bihugu bisa nk'aho biri inyuma mu iterambere. Bishatse kuvuga ngo ruswa igira ingaruka cyane ku bukungu bw'igihugu. Ariko ubundi kubera icyo umuntu atanga ruswa? Ubwo ndashaka kugira ngo mbihuze n'ingingo yacu. Ubundi umuntu atanga ruswa kuko azi neza ko adafite ububasha bwo kugira ngo abone ikintu akeneye. Ubwo bubasha ntabwo ufite. Niyo mpamvu uca mu nzira zitemewe ugatanga amafaranga cyangwa ibindi ushobora kugira ngo ubone, bishobora kugufasha kugira ngo ubone icyo kintu. Ndatanga urugero. Ushobora kuba ushaka akazi bitewe n'ubumenyi bukeya wewe wiyumvamo ufite, ukumva ko ako kazi utashobora kukabona udatanze ayo mafaranga. Kubera bwa bushobozi bukeya wifitemo n'intege nkeya z'ubumenyi ufite budahagije kuba wakora ikizamini ugatsindira ka kazi, uzafata amafaranga uyatange uyahereze ugomba kuguhereza akazi kugira ngo ukabone. Izo ni za ntege nkeya. Wowe ubwawe nta cyizere wifitiye ko ushobora gutsinda icyo kizamini, bigatuma utanga iyo ruswa. Komeje kuri urwo rugero, ingaruka bizatugiraho nk'Abanyarwanda nk'igihugu muri rusange. Icya mbere, akazi kamaze kujyamo umuntu utagashoboye. Ubwo namwe murumva serivisi azaduha, iyo twamusabaga kugira ngo icyo kigo runaka kibone ibi runaka, ntabwo kizabibona kuko cyamaze kugira umuntu udafite ubwo bumenyi, ufite imbaraga nkeya kugira ngo ako kazi gakorwe neza. Wa wundi nawe uyihabwa, icya mbere arimo arashaka amafaranga, bishatse kuvuga ngo afite imbaraga nkeya, afite intege nkeya zo kugira ngo abone ayo mafaranga. Nta yindi nzira iri mu mucyo yabona yakora kugira ngo abone ayo mafaranga. Bizatuma arya ya mafaranga kugira ngo abashe gukemura ikibazo. Muri make ufite intege nkeya zo kwikemurira ibibazo byawe unyuze mu buryo buri bwo. Iyo ni impamvu ikomeye, intege nkeya z'abantu zituma abantu barya ruswa. Abantu benshi akumva ko arashaka kubona ibyihuse kubera ko yumva ko
nta cyizere nta mbaraga zo kwihangana afite zo kugira ngo akore buhoro buhoro abone ibyo agomba kubona bikwiriye mu buryo buri bwo akazarinda agira hahandi akwiriye kugera ahubwo agashaka kugira ngo ahite abona amafaranga byihuse nta mbaraga yatakaje izo ni intege nkeya icyizere gikeya cyo kumva ko ibyo bintu nabyo ishobora kubigeraho unyuze mu nzira zirizo ugasanga umuntu agiye kubaka inzu arabizi neza ko agomba gushaka icyangombwa yarangiza agafata inzego zo hasi z'ibanze zihereza amafaranga inzaka akakayikoresha n'ibitemewe kubera ko wenda inzu runaka itemewe izo ni intege nkeya zo kumva ko utategereza kugira ngo ya nzu uzayubake mu gihe kiri cyo mu gihe wabonye ubushobozi naho byatinda ariko ugakora ibyemewe n'amategeko ukabona umuntu afashe mu mujyi agomba kugira inzu nziza kadasitire nziza ashyizemo kanekisi nta cyizere nta mbaraga ufite zo gutegereza kugira ngo iyo nzu uzarinda uyigeraho niyo mpamvu uzanyura muri ya nzira twakita panya kugira ngo ubashe gukora ibitemewe n'amategeko bavandimwe ruswa ruswa ari mu Rwanda ari mu bindi bihugu igira ingaruka nyinshi cyane ngira ngo mu musigaye mubibona Kigali birirwa basenya amazu ngo abatuye mu manegeka by'ukuri iyo urebye kuri master plan cyangwa se imiturire y'igihugu biriya ntabwo byari biteganyijwe ntabwo leta yigeze ifata ngo abantu bubake mu gishanga ntabwo leta yigeze ifata ngo abantu bajye kuri mu Kigali burize y'amazu bayaterekeyo ariko ibyo byose biba byarakozwe kubera ruswa ubu amafaranga yagakwiye gukora ibindi arimo arajya gusenya ariya mazu akajya kubakira abo bose batuye aho ngaho kandi hari ikindi kintu yakagombye kuba akora aka kanya ibyo ni ingaruka hari abantu baba babibona gasakuza ati iki abantu barabasenye none se tuzaguma muri ako kajagari byaratewe n'abantu bariye ruswa izo ni ingaruka barimo kutugira bo barariye amafaranga barayariye ariko twegera rubanda nyamwinshi turimo turabirenganira misoro yacu irimo iragenda mu bitagakwiye gukorwa hari amafaranga yose yubakirwa abantu barimo kwimurwa mu bishanga bakabubakira hari imihanda myiza yagakozwemo hari amashuri meza yagakozwemo hari amavuriro meza yagakozwemo hari ibindi bikoresho byagakozwemo abanyafurika muri rusange jyewe ndanenga ibihugu bya Afurika kuko ni twebwe tukiri hasi kandi dukeneye kuba smart mu bintu byose kugira ngo tubashe kuzamba ugasanga umuntu arimo arintu bahagaze mu Rwanda ngo ntiwarya na karuswa ngo ibintu byose ngo biba bikomeye ngo akose nituguma muri ako kajagari buri muntu wese akagenda aryaho akaryaho niba bateganyije miliyari 50 z'umuhanda umuntu akagenda aryaho umuhanda ukazajya kugera hasi gukorwa hasigaye miliyoni 10 se wowe urimo urarya kuko urahaze umeze neza ariko se miliyoni z'abanyarwanda zagombaga kugenda muri wa muhanda urimo urazitekereza buri muntu wese nitumureka akagenda aryaho ayo mafaranga niba ariwe n'abantu 10 yagombaga kugira ingaruka nziza ku bantu miliyoni imwe ukaba muyariye muri 10 ubwo tuzaba dufite irihe terambere tuzaba tugana hehe igihugu cyacu kizaba kijya ntabwo bikwiriye igihugu cyacu ntabwo kizigera gitera imbere ibintu bimeze gutyo
urajya kwaka serivisi wemerewe umuntu akakubwira ati kugira ngo ibigibe ubye ubihabwe banza uzane serivisi niba uyemerewe ni gute ugiye kuyigura urayemerewe n'amategeko wemerewe kubaka ahantu wemerewe guhabwa icyangombwa cyo kubaka umuntu akakubwira ngo mpereza amafakute uragura icyangombwa wemerewe ufite amafaranga yawe ufite ibyo bisabwa urabyujuje urajya gutanga amafaranga mureke duhindure imyumvire ayo mafaranga yagufasha mu bindi niyo mpamvu Afrika mu bintu biyishe uzagira mu gihugu usange harimo abantu b'abakire ahandi usanga abaturage bo hasi barakennye n'ibyo kurya ntibabibona kuko ibyo yemerewe ntabihabwa hari umuntu umwe utari umunyarwanda wambwiye ngo arimo arakorera amafaranga mu Rwanda kugira ngo azabashe kujya kugurua umwanya w'ubuyobozi muri icyo gihugu cyabo ati naje gushaka ubushobozi kugira ngo mbone amafaranga yo kugira ngo nzajye kugura umwanya muri kiriya gihugu ati umaze imyaka itatu nkora kugira ngo byibura nzasubire mu gihugu cyanjye nishyure uwo mwanya mbone kujyamo ati nanjye nimugeramo nibwo nzaba ngiye gukira kuko abonye uburyo niba bazamuha kuyobora ikigo runaka cy'ishuri ati ubwo nzaba nkize arimo ambwira ati ni gute umuntu ayobora ikigo cy'ishuri cya segonderi mu Rwanda ntaba afite imodoka nziza amazu meza ati atubundi mu gihugu cyacu iyo ubonye umwanya nk'uwo nguwo uba wakize biba byarangiye bageti niwoye umenya uko iri bukorwe ukayikoresha icyo ushaka se ndabishimye ko we wateye imbere ariko se babagenerwa bikorwa babanda amafaranga yagombaga kugeraho urumva umuntu amaze imyaka itatu arimo arakora kugira ngo abone amafaranga yo gutaka yaruswa kugira ngo abone umwanya runaka umuntu niba yarize akaba afite ubushobozi bwo gukora akazi nagakore ndashaka kugira ngo duhindure imyumvire banyarwanda n'abandi banyumva nta kindi twakoreye iyi TV kuri YouTube kugira ngo duhindure imyumvire y'abanyarwanda sosiyete nyarwanda igira hiva nahigera ikintu wemerewe kubera icyo kigura urakibashije amategeko kurengera arahari kubera icyo kigura nta kindi mujye mureka tu aba bantu tubamagane kandi tunabashyikiriza amategeko ibintu birangire ibi nibyo njya mvuga ati haba habura urukundo rw'igihugu urashaka kugira ngo urye n'abana bawe ariko igihugu cyawe urimo urakijyana he urimo urakiganisha he igihugu cyawe wowe wariye neza waryamye neza ariko se abo uyobora uratekereza ko barimo kugana he icyo ni ikibazo tuzaguma muri ibi gihugu kigume gutya amafaranga ashakwe rubanda rugufi rusoreshwe abarya bikwiriye ntabwo bikwiriye tugerageze guhindura iyo myumvire waba uri uwo hasi ugerageze icyo ugomba guhabwa ugihabwe kuko ucyemerewe n'amategeko nubona ukwaka icyo wemerewe n'amategeko ntakiguhe inzego z'umutekano zirahari ariko ibi bintu bigeraho bicike ubwo ni ubusambo nta mutima ufite w'urukundo rw'igihugu cyawe nicyo bisobanuye ufite imbaraga nkeya zo kumva ko igihugu cyawe cyatera imbere
ufite intege nkeya zo kumva ko igihugu cyawe cyatera imbere. Nta rukundo muri wowe ufite. Umuntu wese arabahembwa miliyoni ebyiri yo buri kigo, ariko ukajya kubona icyo yishimiye ni uko agiye kurya cya kigo. Ntabwo yishimiye ko ahawe icyizere, ahubwo we yishimiye ko nta kindi agiye kurya agiye kumva ati uriya mwanya ni mwiza, se bahemba angahe? Bahemba make, ariko habonekamo amahirwe menshi yo kuba wabona amafaranga. Amafaranga utemerewe rwose, jyewe umuntu uzafungwa kubera ko yariye ruswa. Ibyo bigomba kubaho kugira ngo ibyo bintu birangire, ariko nidukomeza buri muntu wese akaza akaryaho, ugarutse akarya, tuzisanga tumaze imyaka 50, viziyo 50, n'ubundi uko twabayeho mu bihe byashize n'abana bacu ni kubaza. Biriya bihugu byateye imbere bo ikintu bakora, bakora plan ku buryo mu myaka iri imbere baba bavuga ati naho tuzaba tutariho, ariko abana bacu bazaba bafite ibi byiza. Ariko twebwe dufunze amaso turashaka kugira ngo turye hano hafi, ariko si abana bacu. Igihugu cyacu mu myaka 50, mu myaka 100 turimo turagiteganyiza. Bwa busambo navugaga, wowe urumva ko warya, ariko se imbere abana bacu bizagenda bite? Nidukomeza muri aka kavuyo, abana bacu bazabaho bate? Bazaba biga gute? Bazaba bivuza gute? Iterambere koko rizaba ribariho, cyangwa n'ubundi bazakomeza barwane nk'uko natwe turimo kurwana? Ntabwo tugomba kuba ngo bucya bwitwa ejo bigahoraho, bucya bwitwa ejo rwose. Iki nicyo twashyiriye ikiganiro Nyarwanda, wowe twumva waba uyobora ikigo, waba uri umuturage wo hasi, waba uri utanga ruswa, waba uri uyihabwa, tugerageze guhindura imyumvire, tugire ishyaka n'umutima wo gukunda igihugu cyacu, turwanya ruswa, twakira ibyo twemerewe n'amategeko, tugatanga ibyo twemerewe n'amategeko, muzareba tuzagira igihugu cyiza kidasanzwe, igihugu cyiza buri muntu wese yifuza kubamo, igihugu cyiza buri muntu wese aza kubaza ari ku bundi mwakoze iki, byagenze bite? Umuntu wese aza kubibaza ni iki mwakoze? Ntawe bitanezeza umuntu wese aje kukugisha inama, mwakoze iki kugira ngo igihugu cyacu gitere? Birashoboka. Iyo turebye mu myaka 26 u Rwanda n'aho rugeze, kandi twaranyuze muri ibyo bintu byose bya ruswa, nta mategeko ahamye ahari, iyi myaka 50, 30 twihaye, hari ikindi cyakorwa kirenze cyiza, buri muntu wese abigizemo uruhare agahindura imyumvire, twese dufatanyije birashoboka. Ndababwiza ukuri, igihugu kitagira ruswa gitera imbere uko byagenda kose. Ariko nituguma gutya bizaguma gutya, ntaho twagana, ntaho twagera. Abavandimwe, tugira urukundo rw'igihugu cyacu mu myaka ya kure. Turashaka ko igihugu cyacu mu myaka ya kure kiba gute? Icyo nicyo nifuza ko buri munyarwanda wese agira. Mwakoze, ndabashimiye cyane. Iyi ni Sano TV nk'uko bisanzwe, ikiganiro ni isomo ryubaka ubuzima. Mukore subscribe, mukore like, mushyireho comment, mutubwire se n'iki twabagezaho ubutaha mwumva cyabanyura. Nta kindi tugamije ni ukugira ngo imyumvire yacu ihinduke kandi ibe myiza. Ndabashimiye cyane, Imana ikomeze kubarinda, turabakunda.